Aha turi ni kuri stade mpuzamahanga ya Huye. Ni stade nziza imaze kuzura, itwaye agera kuri miliyari 10 ivuguruwe y'amanyarwanda. Wewe rero ushaka gutembera i Huye, you are welcome. Tuye hariya ni ahantu hari parikingi nini ngari cyane. Parikingi izajyamo nyine amamodoka yabashyitsi baje kureba ama match. Hari hakurya ni ku Karubanda, uri kubona hotel nziza ya Galileo ruguru ahani ku kibuga cy'indege. You see, that's it. Iyi ni ya stade nziza cyane. Uyu muhanda ukomeza uragenda ukerekeza ahitwa Ingoma, ugakomeza Kibeho Nyaruguru gutyo. Ni ahantu heza. Ahantu heza naho ushobora gutemberera. Yes, aha dukase ni inyuma ya stade nziza cyane ushobora gusura. Hariya hirya ni kuri Salus, nawe ni ahantu heza ushobora kujya ukamererwa neza cyane. Yes, abantu rero bataragera inaha nabwira ko kabisa Huye hari ibintu byinshi cyane byo gusura. Reba stade mpuzamahanga ya Huye, ikirango cyiza cyane cy'ubugeni. Si inyandiko iri ku birahure, abahanga barabishushanyije. Ni ahantu heza cyane rero ushobora kuba wasura. Ni umuhanda uri ruguru ya stade, aha ni kuri Salus. Thank you for this small tour.